baguhagarike nduhuke. Mana Nyiringabo, nkweretse aba bantu bafite ishyari ry'uko ninywera ikigage, ubakubitire kure mu izina ryawe, ubakubitire kure, nzi ko ufite imbaraga nyinshi zishobora gufata umutima w'umuntu zikawuhindukiza, zikawurebesha aho uwo mutima ugomba kureba. Yego. Ndabakweretse amaso abareba bandebera agacuma kanjye, yahindukize barebe kubibareba, bareke kureba ku bitabareba mu izina rya Yesu. Abo badayimoni babarimo babavemo mu izina rya Yesu. Ubundi ngiye Marido niyicarire ninywera agacuma kanjye mu mahoro. Amen. Winywera agacuma kawe mu mahoro. Ngaho ngere usogongere ubundi nkubaze iki kibazo. Yago bakunzi ba Gahunda Studio TV ndetse na Marido TV, nizere ko kugeza kuri umunota mwamaje gukora subscribe, mususuruke kandi mugubwe neza, ngira ngo ibi ni ibirori. Hari ikibazo rero turimo kwibaza, ko tuzi ko umuntu ukunda kunywa agacupa akunda n'igitsina gabo. Sha Marido, we bimeze gute? Yezu mwami Mana, ngigitsiki numva ari ibibazo. Yeno babwiye yuko inshuti ngira ari iyi ngiyi, nawe ahubwo sinzi impamvu uri imbere yanjye. Sinzi impamvu uri imbere yanjye, buriya nakubashye. Icyo gitsina sinjye nyikunda. Reka oya pe. Oya, ariko ntacyo twigeze tuvuga. Igitsina gabo ntabwo nyikunda rwose. Ntabwo nyikunda. Yego. None se ubwiye nta mafaranga ufite, nta kazi kabonetse, ntukura abagabo nyine kugira ngo ubone icyo gicuma gihora cyuzuye? Mbakura ikize kandi ko ntari muganga ngo ndabakura amenyo, ko ntacyo dupfa ngo ndabakuramo inzara cyangwa ngo mbakuremo amaso. Nama mbakura mbabaza icyo koko. Reka. Nuko ngo gahunda yawe niyo kwinywera igicuma gusa, ubundi mpaka ko zarinda wipfira? Ngewe data yampaye 8 yampaye, nzawunywera kugeza mpfuye. Uzanywera 8 wa papa yaguhaye mpaka upfuye? Yego. Ibi bintu uvuze koko Marido, ibintu uvuze ko biteye ubwoba? Biteye ubwoba gute? Ngiye ninywera ikigage nkabona aho kurambika umusaya, ibyo biba bibaye. Ngiye ntabwo burangorana. Yego. Hanyuma Marido, dusa nkaho none turimo no kugenda tugana no ku musozo wacu. Hari abagukurikiye kuri Gahunda Studio TV ndetse no kuri Marido TV. Abantu none aho ikintu uri bubasabe kuri aya mashene yombi ni igiki, nk'umuntu w'umusinzi wabigize umwuga, nk'umuntu mbese wa Kazizi? Yino nabasaba. Uremera kuri Kazizi se? Kazizi by'ukuri. Ngira ngo nk'uko twagiye tubibabwira, turi kumwe na Gahunda Studio TV ndetse na Marido TV, twahuje umurongo. N'ubundi turimo turaganira na Marido. Marido, ubundi mu by'ukuri iyi mpano abantu barimo kuyireba kuri ano mashene, kandi biba bigaragara ko ukiri umwana mutoya. Ni ukuri ufite imyaka ingahe? Yewe 297. Ruzungu. Ndabasabye umugeni kuri Marido TV mubikorera Ruzungu. Ari n'uwamaye akazi ko kwamamaza canaye. Mugende no kuri Sunny Family TV mukorera Ruzungu. Bya bindi byose bisabwa, mugende mugereyo. Marido, mbere yuko turi bugende dutangira, none ze saa izi ngizi baguhaye ikizamini cyo kuvuga ngo tugiye kugukoresha casting, hanyuma urahita ubona akazi k'ibigendanye n'ubunyamakuru ariko mukogeza match. Ubu ngubu mu kanya ugiye guhimba amazina yawe tutazi, hanyuma utwogereze match ya APR na Rayon Sport kuri Stade National Amahoro. Twagiye kuri Stade National Amahoro? Yego. Mahoro nawe bamushiniraho umupira se? Oya, ni Stade Amahoro, ntago ari Mahoro izina ry'umuntu. Twagiye. Yego.
mu bintu nahuye nabyo noneho wowe unkubise ikintu kabisa. Gute se kandi? Neza ubu ngubu ushyize mu gaciro kogeza umupira uzi ko nyiri no mu ishuri bashyiraga mu izamu nabona umupira uje wiruka nkawukwepa. Oya ntuse kuki wukwepaga kandi ugiye gukina uzi ko buriya amakipe abiri arimo gukina imwe bari haduya y'indiriko. Neza rega wajya kubona bakubise ishoti ryiza nareba rero nabona n'ukuntu ubu ngubu narabyibushye narebaga ukuntu ngana n'umushoti w'umupira bateye nkabona rwose ruri bunkuremo amara yose nanjye nkawunga nkirukanka pe. Ubwo bishatse kuvuga rero ko akazi urakanze nyine tayari casting irakunaniye. Ngaho ibaze niba baranshyiraga mu izamu nanjye nkakwepa nkagenda. Ubwo se urumva koko noneho ngeze kogeza. Ugeza match kuko nta n'abadamu tuzi banogeza amamatch sibye ba Axel nabande ngo nabarugaju rigani nta mugore twe twumva cyo koza numwe nawe imbaririgoga nawe sinkimwumva. Nga rero kora mu ngata uyu munsi uzuvuga ati ngewe ndambasaderi mu badamu ngewe nje kogeza match muri za mpano muzi zitandukanye dore ngiyi na match none nyishize hanze. Tuza gato byukuri ngira ngo nkuko twagiye tubabwira turi kumwe na Gahunda Studio TV ndetse na Marido TV twahuje umurongo n'ubundi turimo turaganira na Marido ubundi mu byukuri iyi mpano abantu mo kuyireba kuri ano masheni kandi biba bigaragara ko ukiri umwana mutoye. Nukuri ufite imyaka ingahe? Yewe 287. Nabonye icupa ntabwo rijya rinenguha. Iyo nabonye yego naryo ahantu rigera rikanenguha nuko iki kigagenge nyinywa kigashiramo bikansaba kujya gushaka amafaranga nkashyiramo ikindi. Nicyo cyonyine babona wiyambariye ibaze nk'iyi yanjye ugasanga ishyari rirabishe nagambara timba nk'iyi ngiyi ishyari rikaba ryinshi mbese ugasanga amashyari yarabuzuye. Rero njye nabonye aho ngira ngo ngire abantu bagira amashyari byaruta nkagira igicuma nk'iki tujya dushwana n'umunsi warimo dushwana ari uko nabuze amafaranga yo kugira icyo nkigenera nanjye kikangenera. Ubwo ushatse kuvuga ko ngo ari abantu bashatse kukugirira ishyari kubera babonaga impano yawe irimo kugenda izamukana umurego rero? Reka ngende imbere y'Imana na kamera nawe ya reka rwose njye nta muntu nzi wangiriye ishyari. Niba hari n'ungirira ishyari urarushywa n'ubusa. Njyewe ndi kumwe n'Imana kandi iyo uri kumwe n'Imana n'agacuma ntacyo uhura nta kibi na kimwe wahura nacyo. Kuba naranze kugira inshuti z'abantu si uko bangirira ishyari nta n'umwe nzi ungirira ishyari. Gusa niba munahari reka mbabwire muribeshya cyane mwayobye inzira muri guca mu bigunda birimo inoze. Basengera ariko ino myuka mibi y'abadayimoni ibavemo. Reka manzi zabanze nisengera hari uwambwiye ngo uzasenge ngo izo nzoga uziveho. Rero ubwo najya gusengera abantu ngo nanjye ntisengeye ajoze reka maze nkubaza ubwo bireba iki gicuma yanjye hari icyo kigutwaye? Njye ntacyo kintwaye. Ese wowe hari icyo kigutwaye? Ariko wibuke ko uvuze ngo uzabanza nawe wisengera ukireke bivuga rero ko ufite ipfunwe yacyo. Oya njye ndi kukubaza abantu banambwe ngo nzasenge ngo mve kuri iki kigage. Yego mu by'ukuri iki kigage kigutwaye iki? Ntacyo ntacyo kigutwaye. Ni ukuvuga ngo rero abo ngabo bose umunwa uba uri kubarya baba bafite ishyari ry'uko ari buze uko mbimenye abantu bamfitiye ishyari kubera ko ninywera akagage kanjye mu mahoro nkumva ntuje. None nabo rero ego rata nunguse ubundi bwenge ubu ni ubwenge nunguse pe. Nakubwiye ngo basengere uravuga ngo nta muntu ngo ukugiriye ishyari nguzi reka ejo bundi rero bazaze baguhagarike nduhuke.
Mana Nyiringabo, Mhm. nkweretse aba bantu bafite ishyari ry'uko ninywera ikigage, Aha. ubakubitire kure mu izina ryawe, ubakubitire kure, nzi ko ufite imbaraga nyinshi zishobora gufata umutima w'umuntu zikawuhindukiza, zikawurebesha aho uwo mutima ugomba kureba. Yego. Ndabakweretse amaso abareba bandebera agacuma kanjye, yahindukize barebe ku bibareba, bareke kureba ku bitabareba mu izina rya Yesu. Abo badayimoni babarimo babavemo mu izina rya Yesu. Yego. Ubundi ngiye Marido niyicarire ninywera agacuma kanjye mu mahoro. Amena. Winywera agacuma kawe Mu mahoro. ngaho ngera usogongera ubundi nkubaze iki kibazo. Yego bakunzi ba Gahunda Studio TV ndetse na Marido TV, nizere ko kugeza kuri uyu munota mwamaje gukora subscribe, mususuruke kandi mugubwe neza, ngira ngo ibi ni ibirori. Aha, hari ikibazo rero turimo kwibaza, ko tuzi ko umuntu ukunda kunywa agacupa akunda n'igitsina gabo. Sha Marido, we bimeze gute? Yezu mwami Mana, ngigitsiki aha numva ari ibibazo. Yeno babwiye yuko inshuti ngira ari iyi ngiyi, nawe ahubwo sinzi impamvu uri imbere yanjye. Sinzi impamvu uri imbere yanjye, buriya nakubashye. Icyo gitsina sinjye nyikunda. Reka oya pe. Oya, ariko ntacyo twigeze tuvuga. Igitsina gabo ntabwo nyikunda rwose, ntabwo nyikunda. Yego. None se ubwiye nta mafaranga ufite, nta kazi kabonetse, ntukura abagabo nyine kugira ngo ubone icyo gicuma gihora cyuzuye? Mbakura ikize kandi ko ntari muganga ngo ndabakura amenyo, ko ntacyo dupfa ngo ndabakuramo inzara cyangwa ngo mbakuremo amaso, nama mbakura mbabaza icyo koko. Reka. Nuko ngo gahunda yawe niyo kwinywera igicuma gusa, ubundi mpaka kwazarinda wipfira? Ngewe data yampaye 8 yampaye, nzawunywera kugeza mpfuye. Uzanywera 8 wa papa yaguhaye mpaka upfuye? Yego. Ibi bintu uvuze koko Marido, ibintu uvuze ko biteye ubwoba? Biteye ubwoba gute? Ngiye ninywera ikigage nkabona aho kurambika umusaya, ibyo biba bibaye. Ngiye ntabwo burangorana. Yego. Hanyuma Marido, dusa nkaho none turimo no kugenda tugana no ku musozo wacu, hari abagukurikiye kuri Gahunda Studio TV ndetse no kuri Marido TV. Abantu none aho ikintu uri bubasabe kuri aya mashene yombi ni igiki, nk'umuntu w'umusinzi wabigize umwuga, nk'umuntu mbese wa Kazizi? Yino nabasaba. Uremera kuri Kazizi se? Kazizi iyo ndirimbo ndayibagiwe. Ayewe nengiye kuririmba iriya ndirimbo ko nyibagiwe ra. Ako wa mugani cishamo dusoza, turirimbire wa mugani, uririmbire wa mugani. Niba abantu babasengeye ko tutabakubitiramo n'akaririmbo keza ku buryo rwose bicara bakongera kugubwa neza. Indirimbo se?